Amafaranga naturiye twa minerve papa yari yampaye mwana. Naturiye none ndi kwibaza ukuntu nzaheruka ku ishuri bikanyobera. Narose papa asigaye aguha amafaranga ukajya kuyanywera. Ntabwo ari ukuyanywera abantu. Ni ukuvuga ko usigaye wirirwa mu kabari. Njye mba nifitiye ibibazo byinshi. Ibibazo si ibibazo byinshi. Shashe musi, abakobwa muri abagome. Kuba natinze nkajya na minerivare koko kubera mwebwe. Sha byihangane nyine nawe urabyumva niko bigenda, abakobwa nicyo cyatumye tuba ugomba kubyihanganira. Sha tugenda ariko. Akusori mubi. Mwe ntacyo muzi. Bite Shamsi? Ni byiza, amakuru ni meza. Sha nawe nkukumbuye cyane. Wobahe Sha mba mu rugo ariko. Twongera ngiye kuzaza kukureba. Twongera naje no gusura nkakubura. Sha nari maze iminsi ntari mu rugo. Kavi, nk'uko ubibona nawe ni umusaza, ni Eugenie, ni inshuti yanjye twariganye kuva kera. Uyu nawe ni bamwita Kavi, ni musaza wanjye. Nitwa Kavi. Sha ni byiza. Sha Eugenie reka ngusezere nyine twasigaye mu rugo. Shaka mbe ngiye. Ahungu we. Kavi waza tukagenda ndakwera imikino, ntabwo uzi ko amasaha yagiye. Mana we. Ase niki gigutangaje ukaba uri umukobwa? Biriya bintu biri inyuma ni amabuno cyangwa ni ibintu yagiye asesekamo? Noneho urantangaje, nibwo abana b'abakobwa bameze kuriya. Erega abana nka bariya bari abakiri baba barariye bagahaga. Uratubwira n'amata gusa. Sha. Byibagirwa bose reka tugende, reka tugende gukora akazi mu rugo. Tugomba kwihuta tugafasha mama. Sha. Hariya nahasiga ubuzima kabisa. Kubera iki? Sha. Madari. Karame. Sha. Naribagiye burya ko akazi kariho. Erega nawe waryamiriye. Ah, kugira umugore mwiza zishawe. Shawe se ko watomboye. N'akazi nako wakoze. Ubwo ibo bicaye. Urakoze. Ariko Madari, ndagukunda rwose sha, aho uzagwa Sha nabizi ngiye no ndagukunda kunda nukuri. Sha Madari, nukuri rwose sha sinzi. Mu nda hangaye harimo umuyaga zana kuri twa tujyomwa. Rwose nawe nagutinda unambabara ahubwo reka ngende njye kubireba. Oya banguka rwose sha mugore. Rwose wihangane ntabwo ndatinda. Reka nze mbikuzanire. Ko naryoheye ijisho se. Yesu we. Koze Imana rwose yampaye uru rugo yarakoze. Yego mugore mwiza. Nkuzanira agatebe n'agasahani maze wirire. Oya nta kibazo nubwo wamera no muri wese zana agasahani. Ntiwumva? Reka nkakuzanira nzana agasahani. Rwose. Ngaho rero uraruzi iki ngiki unakirishe dore ko nta n'ibikoresho. Ndamaze kumenya ko nsigaye nirirwa ndi kwikorera imisozi. Uryohewe. Madari. Madari niki ko mbona utarya iwabo ukavuga Madari? Sheri. Sha, nta mbaraga mfite zo kwaruza ikiyiko wambabara ukanyarurira. Ese ubundi ni ibyo? Ni ibyo.